Yaka, unjyanye umwana mfite miliyoni yanjye. Yaka, ndagukubita mbure mama, ndagapusha Rukara. 50 millions njyewe nzaguheka n'ukuri kw'Imana, nzakugomotse, nzakukubita iwanjye. Ko yambaye nawe akaguha wamubona. Wandira ku mugore. Nawe uzongera wasi. Ngiye kugusora, ntuzongere kundera ku mugore ku izina rya Yesu. Yaka, nzakugoma. Turakubitana, turakubitana, inyama irakomeye. Chéri, wanabaye, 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 wanabaye. Yakaranyishe, yakaranyishe, yakaranyishe. Urasuraho. Iwanjye mu rugo. Ukandagire mu gatuza. Mu rugo iwanjye. Umene agatuza. Chéri wa Ukandagire mu gatuza wawe. Sense. Ndavuga ko ndavuga bari ndagutakaye wamurongoye. Amba yaka, ngewe ntuzazana agahinda. 1 million c'est quoi? 1 million c'est quoi? Cy'inzovu. Ngewe byananiye. Wamurongoye. Ngewe se byananiye. Wamurongoye, wamurongoye sa toka. Mbobo. Eh, Yaka, Yaka, Yaka. Ko turimo, ko mbona urimo kugenda wiruka cyane se, nzova kwirukaho habaye iki? Kandi uruka kare, uriya mukobwa usukura ni mwiza mwa. Eh. Urugo ni urwanjye, Yaka, untereye ku rugo rwanjye. Uramumurongoranye? Chéri. Wamurongoye. Eh. Ntabwo murongoye. Nzovu. Nese. Nzovu. Yaka, ngewe byananiye, usange nawe wiyembuye n'inde mbere. Aravuze ngo ufite gatoya. Ntakibazo ko kageza ahashoboka karanyaza. Umugwanjye yarankunze, urugo ni urwanjye, chéri. Agusohose njyaka kabura ninjire mu Akuye amafaranga. Yaka, uzi kurongora ko nta mafaranga ugira. Nta mafaranga ufite. Ntabwo. Sister, sister, none se reka tukubazeho gatoya. Tubonye murimo muturuka mu nzu murimo murwana, jya kumuterera hanze bwa kabiri, usora metere nzu muterera hanze, hari habaye iki? Njyewe Yaka ararongora ariko ntabwo. Twasangiye n'ibiryo n'ibirayi ariyo kimara amafaranga. Yaka, reka twumve ibyo musista yadutangariza. Nubwo ari mugufiya. Eh. Arongora neza. Kurusha. Nta kazi afite amafaranga. Eh, metere Nzovu ni akazazi. Nta kazi azi. Yaka ni akazi. Ah, oya, ariko Yaka ni akazi. Wumva. Uzajya unkoraho yampfubije. Eh, ninde wagupfubije? Nzovu. Eh, metere Nzovu, Nzovu. Akafite amafaranga. Ufite mu kagufiya. Nzovu, ko ntacyo urimo gutangaza? Ubwo ni ukuvuga ngo Eh. ntabwo ufite mukica kandi neza. gatoya. Sibyo? Eh. Chéri, Kandi chéri, urambabaje, reka nkubitire imbobo. Ngo ni kagufiya nk'uko uruhu. Kubita, kubita. Ndarushye noneho. Urumva uriya mukobwa aravuze ngo Hano ni iwanjye, ni iwanjye. ubona kandi uzakango ni kagufi. Nzovu. Ngwino njye kugushima. None se Nzovu, Eh. ko numva yakarimo kuguserereza ngo uko ureshya ni ngo niko nayo ireshya, bimeze bite? Okay. Eh. Nzovu ntabwo. Mwa banyamakuru mwe, cyokora umugi uva mu itako, n'ubundi uko ireshya niko ndeshya nshoko. Ariko buriya igikoresho cyose gishimisha umugore, gishimisha umugore. Chéri wanjye yarankunda bitewe yuko Yaka yashatse kumuzana amafaranga menshi. Yaka afite igikoresho kirekire nkajya kigufi, ariko Yaka ntabwo umugore wanjye amukunda, sibyo? None se ufite kirekire wewe tekinike mu buriri, tekinike mu rugo, ushobora kuba ufite igikoresho kimwe ariko utazi kugikoresha.